ndashishikariza abanyumva bose abatuye isi, nta muntu ukwiriye gusabiriza amasengesho igakwigerera imbere y'Imana. Muduhe ku mavuta yanyu, bayabonye uri hehe, kandi nawe uba mu nzu y'Imana kutari umupagani, ntabwo ibintu byose bisabwa. Ndagira ngo mbwire abanteze amatwi, ntunyumve nabi, buriya ari umuntu wagasengerwa umurwayi, muntu ugeze kure uri muri koma uwakwiriye gusengerwa. Hari abantu bari mu kaga gakomeye aho batagisho, ariko wewe uri muzima, nta kindi kibazo. Ukwiriye kwiga kwigerera imbere y'Imana, kuko Imana navuga ngo niba ari ukwicisha bugufi, ntabwo ari bya bindi ngo ari umuntu ukwiriye kukugererayo. Tujya tuvuga ko umwenda warahera watabutsemo kabiri ngo buri wese agereyo. Iga gushaka amavuta yawe, ubyuke saa cyenda usenge. Iga gushaka yawe, ufata kusi wiyirize, uhamagari yera. Iga gushaka amavuta yawe, ushaka imirimo izaguherekeza. Ni ukuri umuntu yagusengera. None se niba afasha abakene nabyo azabigutwerera. Iga gushaka imirimo. Niba sura abarwayi, iyo mirimo niba nasuye abarwayi bizamvaho bikujyeho. Iga gushaka ibyawe, shaka amavuta kugira ngo umukwe atazaza ugasanga uri mu kizima, kandi ugomba kumusanganiza itara ryaka. Aka kantu ko kuba maso, ndibuka Yesu ari kumwe n'abigishwa be mu gashyamba. Ntabwo iyo Yesu yajyanaga n'abigishwa be, ntabwo yababwiraga ngo ndabizi ko twirirwanye mwananiwe muryame. Yarababwiraga ngo ababwira ngo mwananiwe ngo ndabasengera. Yarababwiraga ngo mube maso, musenge mutagwa mu moshya. Ba Kristo bene data, shuti z'umusaraba, ndakubwira ngo iga kuba maso usenge. Ntawo kugusengera wundi, ni wowe ugomba kwigerera imbere y'Imana. Kuko buri muntu wese, hari igihe imanza zizaza, yigerera imbere y'intebe y'imanza. Buri wese yivugira ibye, ntawe uzakuvugira. Habe n'umurwayi azaba yabaye muzima, n'abapfuye bazaba bazutse, habe n'abami n'abaperezida ku isi, buri wese azigerera imbere y'isumba byose. Igakwibera maso. Harimo abandakariye ngo nageze boate kadirake, noneho n'utubari twose Imana iradusuye. Imana irahageze, ije kureba ko ibyo barega Sodoma ni Gomora. Isengero zirakinzwe, ntabwo zirakinguka, kuko yambwiye ko umunsi zafungutse ngo n'abana bari mu nda bazabimenya ko Imana yakinguye isengero. Twikomereze, ubwo Imana yansuraga yarambwiye ku byerekeranye n'aya matura abantu muri gutura, ko ntaho biri kwandikwa. Icyacumi ngo ntaho cyandikwa n'amaturo. Wenda noneho nimushake mundangize rwose, muntera amabuye, nitabye Imana byararangiye, nitwa Riziki Chantal. Yambwiye ngo umunsi wo gutura igihe ni Kigali zabibabwira, Uwiteka zabibamenyesha. Iki si igihe cyo gutura ngo nimufashe abakene, amaturo yanyu nimuyashyire abakene, nimufashe abababaye, nimufashe abari mu kaga, ngo nimwishakire imirimo igiye kubarengera imbere ikabatambutsa kuri Yorodani. Ngo imirimo igiye kubavugira, ahubwo gusenga bigiye kubananira. Gusenga ntimubishobore kubera gakonje, this grande vacance ntago izakomeza, icecetse iraje. Yarambwiye ngo abantu bagiye bakora ibiganiro ku maradiyo, Uwiteka yarabyumvise bibaza ngo mbese Imana iriho? Imana irambwiye ngo haba abakirisitu n'abapagani murayibonye. Yemwe bantu b'Imana, by'umwihariko ngabwira abakristo turi kumwe muri iki gihugu, Uwiteka araje, muramubonye. Abatamuzi muhumure, Imana irabiyeretse. Ngababwira ngo Imana murayibonye. Ijikanyeye umuriro yiteye umuyaga, mwitegure kwakira umushyitsi muhire. Ndetse ikambwira ngo isi akaga karaje, isi ihumanijwe n'abaturage bayo. Bene data, yambwira ngo hagiye gutera inzara, inzara ikomeye itarigeze iboneka mu Rwanda. Irambwira ngo iyi nzara ngo umuntu azajya yayura kongera guhuza inzara, kandi bikunde arinde apfa ashize mu mwuka. Muraho, muraho yemwe, muraho yemwe abajyama n'abaniga, habirirwa baterura ibyuma ngo muri gushaka ibizigira. Ngaho nimwongere mubiterure, Imana iraje. Aho gushaka ubwami bw'Imana, yemwe abakina n'ibyaha by'ubusambanyi, abagore n'abakobwa
se abubaka ingo kubyaha by'ubusambanyi imana iraje cye mu ngo zanyu ije kureba ko ibyo bari kurega isotomo ni gomora rukuri hi none ubwitange bwose ni isengero gusa ntago twakubakira batinda abana bifubye batagiraho kuba kwera ko imbaraga zaramenaguritse ariko kera hari gihe bagicishagamo itorero rikishyira hamwe by'abana paruwasi akabigiterane kigasiga cyubakiye umupfakazi kigasiga yihamya abantu benshi bakamenya Kristo bakava mu byaha imbaraga zitaramenagurika sinjya kubabesha nimwumva mvuga abapasiteri n'abashumba tuba dufite ibihamya byinshi n'abaduhamagara barira bagiye babyarana nizo ngirwa n'abapasiteri uretse ko si abapasiteri ni ugusebya abapasiteri hari abapasiteri bazima b'inyangamugayo hari abashumba bakijijwe ariko hari n'amabandi abihishemo inkozi z'ibibi ugasanga nubwo ari umushumba ariko nibandi nisarigoma kirasambana icyo ngicyo wose umushumba nisarigoma reka wose mujye murakarira rimwe kubera ko na Yesu yabwiye abafarisayo ngo mwanzo kazi impirimwe Yohana umubatiza nawe aravuga ngo mwabana bishiramwe nuko yabonaga ari abana bishira buryo umuntu w'umutambyi umukozi w'Imana utinyuka gusambanya abayoboye arenze nishira urwo nuruziramire nuwo ntaga ari umukozi w'Imana be kubeshyera Imana uw'Imana ntiyigaze imumenya abo ni abakozi ba Satani ngo nibamara kumenagura imbaraga z'abera abadayimoni Satani ngo nibwo byose bizabona kurangira bene data tugarutse mu rwego rw'itorero ryacu noneho itorero nakijirijwemo rya Pentecote amateka yaryo kera habayeho bigeze kugira imbaraga bigeze abapentecote kugira ibihe byo gukundana abapentecote barokore basengana utakumva umupasteri hakanyanga na gake cyangwa umushumba bitwararika bubaha Imana ari intangarugero mu rwego rw'igihugu ndetse no hanze ari imfura abakozi b'Imana abahanuzi batagenda biyamamaza n'abavuga butumwa ahubwo bamamaza Kristo badakora ibyaha bahinda umushyitsi imbere y'Imana bagihuje basenga bahuje nta ubameneramo abarokore iyo umurozi yageraga mu rusengero yinjiye mu rusengero ubwabyo byonyine gusa bari bafite umwuka wera kera habayeho habayeho ani wacu Rwanda pana muri Israheli higeze kuba ibihe bya Pentecote murozi yarinjiraga kumva bamwe ati wi abandi ati ati abandi ati pa bakabwira pasiteri ati bawegetseho urugi turumva twinjiranwe bagasenga Imana ikaba yamusi yatihanaga cyangwa akizwa n'amaguru ahita ashoka batarakinga baramufataga bakamucisha mu madirishya bene data shuti z'umusaraba bankurikiye abesha amateka ntimuyase hari abantu benshi bacishijwe mu madirishya rwose bagaterura bakajugunya kandi bagakingura inzu y'Imana nta murozi wabinjiranaga bene data imbaraga zitaramenagurika uziko basengaga abagore bakikorerana imitwaro ufite urugo rubi bakagira gahinda abandi bakibagirwa ibibazo biri mu ngo zabo bakamusengera abakobwa bakabasengera n'abatakagombye gushaka bakubakirwa habaga ibitangaza bamwe bakabona abagabo batari kuzababona abandi bakabona abagore batari kuzababona hari n'ababyaraga ari ingumba batari kuzabyara bikoreranye imitwaro kandi n'abagusengeye ntibagende babyirata ahubwo bagashima umuremyi ko Imana ari cyo yakoze umushonji cyangwa umukene n'umutindi wabageragamo hano mu migi za Kigali umuntu yaje yambaye ibirenge cyangwa se yaje yambaye kamambiri zidasa abarokore bamwe yabireba akagura kamambiri ku kindi cyumweru agacunga wa muntu yaje akamubwira atari umuntu wakundumye akira impano yawe nako akira ubutumwa ntanamubwire ati ni njyewe wakuguriye izi nkweto ku buryo ndi niba yaramaze iminsi asenga umwuka yaramwongoye ati nzaguha inkweto akavuga ati ni ukuri Imana yambwiye inkweto yazimpaye ihimbazwe bagashima Imana bagashima umuremyi ntibashima abantu bakabona imikorere y'Imana mu buryo bufatika muri bo yabagamo umukene umupfakazi inzu se wenda yamusenyukiyeho yabonye akaba hari nabitangaga bakamugurira ikibanza none ubwitange bwose ni isengero gusa
ntago twakubakira batinda abana b'imfubyi batagiraho kuba kwera ko imbaraga zaramenaguritse ariko kera hari gihe bagicishagamo itorero rikishyira hamwe by'abana paruwasi akabigiterane kigasiga cyubakiye umupfakazi kigasiga yihamya abantu benshi bakamenya Kristo bakava mu byaha imbaraga zitaramenagurika ahangaha nongere ngaruke ku mwana kiri umwana muto navugaga nk'umwana muto nka nibwira nk'umwana muto eh bene data ibyiyumvo servo y'umwana uko umwana atekereza nta mwana kwambara ubusa ku mwana ntibimutera isoni ndakurahiye nta kibazo umwana yagira kuko yambaye ubusa reka da kuko batarashikira ijambo ubusa cyaricyo ariyo mpamvu ushobora kubona rwanira no kwiyambika ikabutura kayicisha mu mutwe ushobora no kubona wamwambitse ukabona bikuye manejejwe no kwambara ubusa kagenda yiruka ari guseka kuko ni umwana nagiye mbona abana bato cyane cyane nk'abakobwa reka bariho ntangarugero utwana tw'udukobwa duto bakatuzana nko mu materaniro nyina yakambitse agakanzu keza abagore bazi gushyeshereka ibyo bita gushyeshereka kubyinirira ati mama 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 shenge we yucyucyucyu gikobwa we wambaye agakanzu keza wajya kubona ukabona umwana arazamuye akazamura ka gakanzu tido harimo ni karisho tido harimo ni karisho papa yanguriye ikarisho ati reba eh harimo ikarisho iriho udusharo kubera iki ni umwana bene data mwabagabo mwe naho wakwambara suveto migura 100,000 washima mu rusengero ati murebe nambaye suveto migura 500,000 wenda tubare iramutse ibayeho wayerekana washikiriye kwambara ubusa cyaricyo hari ibintu tutagombye kwerekana kugaragaza isoni z'ubwambure bene data mwabagore hari ubwo wakwerekana gasutiye ati murebe ndashimira imana ko nambaye isutiye ihenze ibyo ni ibintu biteye isoni ntiwabigaragaza nubwo yabihenze nibanga riri imbere hari ibintu utakwerekana biteye isoni imyaka yawe ikiciro ugezemo kuba ukicigishwa kwambara uri umubyeyi ubakaba bakikwigisha kwambara uri umukobwa ngayamajipo satuye mu ngoro z'ibibuno bakikwigisha kwambara imyambarire uri umusore bakikwigisha kuzamura imyenda gutagaragaza amasuvetoma n'amabara yazo wambaye eh uri umukobwa ni ngombwa ngo tumenye ibyo wambariye imbere imyaka yawe ikigero cyawe ukajya mu buko wambaye isengeri yanitse amabere n'imishanana uri umupantekote uri umuhanuzi uzuri umwuka wera nguri marene wambaye ubusa uri umugeni ukambara akantu gaciriye aha gusa eh boshye uri uwisi ubundi cyarangaga umugeni bira byose bambara binasesuye byagaragazaga ko ari umuntu nyine utwikire kuva mu mutwe ni gute twajya kureba isoni z'ubwambure bwawe amabere yawe n'indu yashaka kuyareba bayamenye se bitanga iki nyene data biteye isoni n'agahinda kuri umukristo imyaka yawe ugezemo waba usengera kwa padiri nk'ibindeba waba uri umuprositante aho uri hose ni gute umusilamu akurusha kwambara umugore akitwikira mu musigiti utabona mu ntege ziwe masera kwa padiri akambara ntubone mu ntegeze ariko wowe uzuri umwuka wera wowe wumvisha ubutumwa bwiza n'ukuri bw'ubwami bw'Imana ukumvijwe ry'uwiteka ukamukiyanda ariko ukambara ubusa ukurikije igihe tumaze twigishwa ijambo ryo mu Baheburayo ngo tuba turabigisha babandi ngo twahindutse abo kuramizwa amata za nyigisho z'ibitangaza gusa zo kukubwira ngo yarabibonye ngo akira eh ngo bwira mugenzi wawe ngo ndabitahanye ngo fungura isakoshi ngo iguhe amafaranga ubwo nubwese ikorayo namabandi kubwira gutyo ntaga Imana duhamagariye gufungura amasakoshi ngo ishyiramo amafaranga Yesu yaravuze ngo nazanywe no kugira ngo intama zanjye zibone ubugingo kandi bwishi ntaga ari amakofi mu mafaranga ntaho bihuriye n'iby'ubwami bw'Imana akandi kantu nanone karanga akamenyetso karanga abana burya abana bakunda kurangwa rimwe na rimwe no kwinyarira eh akabikemura rwose ariyo mpamvu babambika amaranje n'amapampex cyo byose bakamwambika kubera ko bazi ko ari bubikemure yaryamara birangiriza aho ngaho mwana abana bari inyarira nta kibazo afite ashobora no kuva aho ngaho akajya kurara itari ku ruhimbi ari kwikinira no mu nzu y'Imana abantu bateranye akagenda uwaje ko nokabona aranyaye kandi agaseka kuko ntacyo bimubwiye eh no kwinyarira abana barabikunda burya
ariko hari gihe usanga afite umubyeyi agafata igita akavuga ati nkurikije imyaka yawe ntago akagombye kubikinyara mu buriri agakisha agakwita ati nukure nikindi gihe bene data nyamara ruruhinja bazimesaga bari kuvuga ati umwana nukuri iyo waranyaye ariko ari imyaka umwana ageramo nyina cyangwa se agafata igiti agakwita bene data niba abana babantu turamirwa inkari z'abana twibyariye Imana yo mwijuru ninejejwe n'inkari z'abadacuka mu rusengero. Burakeye umugabo ngo yaguye mu busambanye. Ngo nongeye naguye ngo aje kwatura. Nta gufata icyemezo ngo ucike kuri uwo munuko wo kwinera. Wi, ndetse ukagera aho umuvuga butumwa kajya kwigisha abantu ukirigise ukicituma mu myenda, ukisamba n'ugikingana. Niba ababyeyi barambirwa inkari bakaramirwa kumesa imyenda y'abana babyaye imana nizahora ikumesera iteka nikarambi uyu munuko mwitorero no mu bashumba bakikinera bamwe bakinyarira abaririmbyi bakinyara urigisha abandi nawo warabojeje uryama harabaye harutwa nahinga hanuka ngo mani mbabarere nongeye nasamba imbabarere bankora kwe kumabere boshyara ari amavoka birirwa bakandagura Ntukwiriye gufata icyemezo ukavuga ati nkurikije imyaka yanjye rigahuza n'ira jambo ryo mu Baheburayo ngo ukurikije igihe tumaze twigishwa tuba turabigisha abandi hari ibyaha bitakagombye kuboneka ku mudiyakoni nko kujya mu bapfumu bakuroze ngo ugiye kwirukisha niba dusenga Imana ivuga inakora kuki tutasenga Imana ikadukiza amarosi iyi Imana ikiza gripe yonyine Nikoye ni guturu umukobwa wirukanga mu ngo z'abasore ugiye gutanga ya mavase ngugiye kubasura akenge wagoye ngo waguye kutudacika ku nkari ku bintu byo kwinyarira no kwinera ugahora uboza imyenda ugahora uboza amateru ryamaho kuraririmbamo gahora hanukamo ubusambanyi hejuru yawe Itore rusengeramo hakahora nuko busambanye. Itore ruyobora hakahora hanuko mwuka w'ibyaha by'urukoza soni gukuramo amadubwicanye no kugambandirana. Hakahora hanuka moko ubutu n'ubututsi n'ubutwa. Hakahora hanuka ubujuru uri igisambo. Urumudi yako niwiba amaturo uri umuntu umukristo ukijijwe ari uburana imanza z'amahugurwa iby'abandi.